urukundo rwuzuzwa n'imirimo, urukundo rwuzuzwa n'imbuto. None uyu muntu ukubwiye ngo muryamane, yakubwiye ko agukunda mwemeranye no kubana, kandi akubwiye ngo agukunda urukundo rukomeye. None arakubwiye ngo muryamane, ngo uri sheriwe, umwemereje kubana. Uyu muntu ugiye guhura n'icyacyo ubusambo. Hari ubwo aragukunda umuntu ugiye gutuma urimbuka. None se kututazi umunsi cyangwa igihe Yesu azaziramo. Mugiye muryamanye ngo uramwereke urukundo kuko nawe yagukunze ngo muzabane. Yesu ayisaza. Uyu muntu ngo yagukundaga umuntu ukurimbuye. Yesu ntitubizi bivuga ngo ashobora kuzaza nimugoroba cyangwa ku manywa cyangwa mu gicuku cyangwa mu musatsi utambitse cyangwa mu nkoko. Muri se ugiye kuryamana nawe agahita agaruka, cyangwa se mugiye mubirangije nushaka kuba ugiye mubirangije Yesu agahita agaruka. Uyu muntu yaragukundaga umuntu utumye urimbuka. Bivuga ngo mu rukundo nta gusambanya bubamo. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi. Uyu muntu ugusabye ngo muryamane ntabwo agukunda, ahubwo ni umwicanyi, arakwanga, ni umugome. Niba akubwiye ngo n'ubundi uruwanjye twasazanye mu rukiko cyangwa se twaciye imbere y'itorero barabizi, ubwire ngo ihangane tugeze igihe byemerwa n'itorero n'imiryango, hanyuma rwose ndi uwawe iteka ryose. Ariko ye kukurimbuza, uko mu kurimbuza ntabwo agukunda, arakubeshya. Urukundo rwe rwari rufite ikindi kintu rugendere. Nushaka kuba uyobora itorero, nushaka kuba uririmba, nushaka kuba usenga iminsi magana, nushaka ububwiriza uhagaze mu kirere, nushaka kuba uhanura. Igihe cyose udakunda mwene so, uracyari muri Satani mu myaka umaze yose. Ahubwo uzacunga neza n'ubuhanuzi uhanura ko atari Satani ubuguha. Satani nawe arahanura, ni nawe muhanuzi wa mbere, kuko azi ubuzima bwacu. Ubuzima uba marabuzi n'ubwanjye arabuzi. Gusa Satani yayoberwa ko wabwiriwe cyangwa waburaye. Satani se yayoberwa umwenda wambayemo imbere. Satani se yayoberwa ko waraye wigaragura mu buriri bitewe n'ubuzima bukugoye. Ubwo si nuhura n'umuhanuzi wa Satani akaguhanurira, uzavanga iyo n'Imana ivuze. Satani azi ubuzima bwacu. Icyo atamenya n'ibitekerezo byawe. Ariko ibintu byose byamaze gusohoka mu kanwa kawe n'ibiri kugaragara ku mubiri byose arabizi. Isi yose ikeneye ikintu cyitwa urukundo. Ikintu kibuze mu isi, kibuze mu miryango y'abantu mu isi, ibi byose mubona, izi ntambara, aya makuba, ibi byose, ubwicanyi buri mu isi, ubu bugome buri mu isi, uvuga ko ari muri Yesu akanga mwene se, aracyari muri Satani na bugingo n'ubu. Ukunda mwene se aguma muri Yesu, nta kigusha kiba muri we. Naho uwanga mwene se ari muri Satani kandi agendera muri Satani, ntazi aho ajya kuko Satani yamuhumye amaso y'umutima. Turakomeje n'icyigisho cyacu, itorero rya Efeso niryo turimo turiga. Ubu noneho turinjiye kwiga topiki yacu, aribwo butumwa Yesu yahaye itorero, yaba irya Efeso yaba ari twebwe ab'iki gihe. Hanyuma ni amagambo dusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe ibice by'umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi. Turasoma mu izina rya Yesu. Aravuze ngo wandikire mareka w'itorero ryo muri Efeso uti, ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu. Aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi ko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko bagenzi abitinwa kandi atarezo ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero ufite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavuye ukaba wihane, ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkura igiteko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Ahangaha itorero rya Efeso twabonye ko Yesu yagiye yandikira itorero, hanyuma icya mbere akarishima, akarishimira ibyo ryakoze nyine, akarishimira ibyo byiza ryakoze. Icya kabiri akarigaya, arigayira intege nkeya zaryo. Icya gatatu akariha ubutumwa bwuzuye inama rigomba gukurikiza kugira ngo yongere kuryishimira. Icya kane agasoza aribwira ingororano nziza rizahabwa nirikurikiza inama yarihaye, cyangwa se umugisha mwiza bazakuramo. Noneho iri toro rya Efeso ni ryo tugiye kwigaho, ariko tugendera kuri topiki ari nabwo butumwa byahawe, aribwo butumwa twahawe. Kuko abakristo muri Efeso bari baratakaje urukundo bigeze kugira,
mu gihe cya Pahulo mu gihe cya Timoteyo. Hanyuma twibukiranye neza yuko itorero rya Efeso ryo muri Asia Ntoya ni ifoto y'itorero ryose muri rusange ryo kuva muri 33 kugeza mu mwaka w'ijana. Iki cyari gihe cy'itorero ryo mu gihe cy'intumwa. Ni intumwa zari zikiri icyo gihe zazitarashira. Ko Yohana niwe ntumwa ya nyuma yapfuye kandi yapfuye asozanyije no mu mwaka w'ijana. Hanyuma tugiye kureba Yesu iri torero hari ibintu bigeze kuri bine kuri bitandatu purito yarishimiye. Hanyuma ari gayaho ikintu kimwe aricyo cyagomba gutuma iri torero rishobora kubura n'ubugingo buhoraho cyangwa se aba bakristo bashobora kurimbuka, kandi ibindi bigeze muri bitandatu Yesu arabirishimiye. Yararibwiye ngo icya mbere nzi imirimo yawe. Bagiraga imirimo myinshi, bari bazi gufasha, bari bazi gusurana, bari bazi gushyigikirana mu nzu y'Imana. Icya kabiri, umuhate, ngo n'umuhate wabo, bagiraga umuhate mu byo bakoraga. Icya gatatu, no kwihangana kwabo, bagiraga kwihangana gukomeye. Icya kane, ukandi nzi ko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, kuvuga ngo ntago biha umuntu wese babonagaho ikibi ntibamwihanganiraga, baramuhuguraga yabananira bakamwigizayo. Icya gatanu, wagenzi wabitinwa kandi atarizo ubona ko ari abanyabinyoma. Icya gatandatu, uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye. Hajemo no kurenganirizwa izina rya Yesu ariko ntibigeze bacogora. None ibi bintu bitandatu Yesu yagaragaje ko bigeze kubigira, ariko biza kugenda bitewe n'ikintu kimwe cyabayeho. Urukundo rwaje kubashirana rurarangira rurayenga. Niyo mpamvu Yesu ababwira ngo mfite icyo mbagaya, nuko mwaretse urukundo rwanyu rwa mbere. Ubutumwa rero Yesu abaha yababwiye ngo nuko mwirukaho mwavuye mukagwa, mwongere mugarure rwa rukundo mwahoranye kera. Ni ukuvuga ngo kutagira urukundo kwabo kwagomba gutuma barimbuka. Niyo mpamvu ikintu cyitwa urukundo ni ikintu gikomeye. Imana inavuga ngo murihangana, ko mvuze muri ubu buryo kuko ntago nabona ubundi buryo mbisobanura. Ni ukuvuga ngo imiterere y'Imana, matsiyeri y'Imana yose ni urukundo. Imana y'ubwayo ikozwe muri matsiyeri y'urukundo. Niyo mpamvu n'umuntu yaremye ngo yaremwe mu ishusho y'Imana, naho agomba kuba nyina ari urukundo. Niba Imana ari urukundo, natwe tugomba kuba turi urukundo. Niba rero tutarugira, ubwo twavuye mu ishusho y'Imana. Ntabwo tukiri mu ishusho y'Imana, kuko Imana ni iki? Ni urukundo. Kandi ngo turemwe mu ishusho y'iki? Y'Imana. Niba rero nta ruhari, ubwo twavuye mu ishusho y'Imana, ngo tukiri abana b'Imana. Noneho tuje kwiga ijambo ryitwa gushaka urukundo rwa mbere, kugarura urukundo rwa mbere. Niba warigeze kugira urukundo gikizwa, warundi warufite, rwaguterega gusurana, rwaguterega gufasha abatishoboye, rwaguterega gusengera abarimbuka, rwaguteraga kuririra umurimo w'Imana, rwa rukundo wahoranye kera rw'ikizwa, Imana ishaka kongera kurugarura. Niba wowe ugikizwa ukaba nta rukundo ufite, Imana iragusaba kugira urukundo. Ndavuga iri jambo rikomeye, ni ijambo ry'ubwenge ngiye kuvuga. Nagira ngo mbabwire ngo urukundo ni icyo umuntu akoze, ntabwo ari icyo umuntu avuze. Ndasubiramo, urukundo ni icyo umuntu akoze, ntabwo urukundo ari icyo umuntu avuze. Kuvuga ngo ndagukunda gusa udakoze, zero. Rero urukundo rugaragazwa n'imirimo. Niyo mpamvu Imana yadukunze yemera gutuma umwana wayo mu isi, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urumva ko Imana yaradukunze irangije irakora. Igituma twemera ko Imana yadukunze ni uko Yesu yaje mu isi. Yaba ataraje, ntabwo tuba twemera ko Imana idukunda. Noneho tugiye kuganira rero, urukundo ni iki? Ese gukunda ni iki? Kuko twavuze ko tuzavuga ibintu bitatu: gukunda Imana, gukundana twebwe ubwacu nk'abana b'Imana, no gukunda umurimo w'Imana. Ni ibyo bintu bitatu dushobora kuvuga kuri iri jambo ryitwa urukundo. Hanyuma turashaka kureba noneho rero urukundo, gukunda Imana nicyo tugiye guheraho. Gukunda Imana ni gute? Ese umuntu yakunda Imana gute? Ni gute yakunda Imana? Ese gukunda Imana ni ukuririmba cyane? Gukunda Imana ni ukuba uzi kubwiriza cyane ukavuga abantu bose bagahinda imishyitsi? Gukunda Imana ni ukuba uzi gusenga amasengesho menshi no kwiyiriza ubusa? Ese gukunda Imana ni ukuba uzi kugenda wiyorobetse mu muhanda, wigendesha wifashe ukuntu? Gukunda Imana se ni ukwambara ukikwiza? Tugiye kureba gukunda Imana icyo ari cyo. Kuko hari abantu benshi bajya bibeshya mu kintu cyitwa gukunda Imana. Ijambo ry'Imana ryo tugiye kwifashisha. Iyo dusomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 14 umurongo wa 21, bagiye kutwereka gukunda Imana icyo ari cyo. Baratubwiye ngo ufite amategeko yanjye akayitondera, ufite amategeko yanjye akayitondera ni wo nkunda.
kandi unkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyereke ndasubiramo ufite amategeko yanjye ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda kandi unkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyereke urumva gukunda imana no kwitondera amategeko yayo no kwitondera ijambo ry'imana niba muri wowe uvuga ngo uri umukristo ukavuga ngo uri umukozi w'imana ukabutitondeka ijambo ry'imana rivuga umva reka nkubwire ngo ubukristo bwawe ntaho buhagaze nubwo waririmba kajana nubwo wahanura kami miliyoni sho miliyoni nubwo wahanura uhagaze mu kirere nubwo wabwiriza abantu bakemera ukaba nta rukundo ufite ukabutitondera ijambo ry'imana niba ijambo ry'imana rivuga ngo ntugasambane niba usambane urabeshya n'ukunda imana ushaka gukora imirimo ingana iti niba ijambo ry'imana rivuga ngo ntukabeshye ukabubeshya wuzuye ikinyoma muri wowe warabaye nka satani satani niwe bibiliya itubwira ko ariwe munyabinyoma niwe se w'ibinyoma ukaba ugira ibinyoma mu by'ukuri najya nkubwire ngo ntabwo imana ishobora kukwemera kuko uyikunda ntabwo ikunda rwose ubwo rero niba imana ivuga ngo ntukangane ukaba wangana ntabwo uri kwitondera ijambo ry'imana ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda kandi unkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyereke iyo dusomye igitabo cyo kuva ibice 20 uhere ku murongo wa mbere hano havugwamo amategeko 10 imana yahaye abisirayeli mu by'ukuri ubundi imana yahaye abisirayeli amategeko 613 ari icumi avugwa niyo ngingo nkuru zihagarariye andi mategeko yose hanyuma muri aya mategeko 613 yarabananiye icya kabiri yesu agiye amaze kuza kuko abisirayeli yarabananiye aya mategeko 613 yarongera arayagabanya ni ukuvuga ngo yarayagabanyije ayagira atatu pahulo nawe aje arongera ayagabanya ayagira abiri umva nanjye ayagira rimwe yesu yaje ayagira atatu pahulo we araza ayagira itegeko rimwe muri aya mategeko 613 cyangwa reka nigire muri ariyo 10 yo mu kuvuga ibice 20 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 17 ni ukuvuga ngo ariya mategeko agabanyijwemo ibyiciro bibiri amategeko 4 yabanzaga cyangwa se amategeko 4 abanza yerekeza ku mibanire y'umuntu n'imana cyangwa se y'abantu n'imana atandatu asigaye akerekeza ku mibanire y'abantu n'abandi ndasubiramo ariya mategeko 10 imana yahaye abisirayeli 4 yerekeza ku mibanire y'abantu n'imana atandatu akerekeza ku mibanire y'abantu n'abandi noneho ariya 4 bivuga ngo umuntu utayakurikije ntago akunda imana kuko 4 ni iy'abanza ntabwo ushaka ko tuyavugamo ariko uzayisoma uzayabona kuko umwanya ni mutoya hanyuma iyo tugiye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na mariko igice cya 12 umurongo wa 29 n'uwa 31 yesu yaraje ayagabanya ayagira atatu umuntu umwe ngo umwanditsi yaraje aramusanga amubwira ngo itegeko rirusha ayandi gukomera muri aya mategeko yose ni irihe yesu aramubwira ngo irya mbere ni iri ukundishe uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose irya kabiri aramubwira ngo kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda urumva yesu yaraje ayagira abiri pahulo waraza ayagira rimwe noneho urumva ko yashatse kugaragaza ko tugomba gukundisha imana ibi bintu bine icya mbere umutima icya kabiri ubwenge icya gatatu ubugingo icya kane imbaraga bibiliya yivuze umutima kamere ko kakambere kavuze ngo umutima bibiliya yivuze umutima ntabwo iba ishatse kuvuga uyu mutima uri mu rubavu rw'ibumoso uyu nguyu ushinzwe kuvubura amaraso mu mubiri wose ngo umuntu w'inyuma abeho kuko uyu ni umutima w'inyama n'amaraso umutima bibiri ivuga nkunda kubigarukaho kenshi kugira ngo abantu babyumve ni mu bwonko ni ibitekerezo imana iba mu bitekerezo byacu uwo niwo mutima w'umuntu w'umwuka noneho bibiri ivuze ngo dukundishe uwiteka umutima wacu wose ni ukuvuga ngo intekerezo zacu zose zigomba guhoramo imana zigomba guhora zitekereza imana kandi zigahora zitekereza uburyo bwose zigomba gukora imirimo ituma imana inezerwa ni ukuvuga ngo tugomba guhora iteka ryose twibwira ibintu by'imana tugomba guhora mu bitekerezo byacu hahoramo ishyaka ryo gukorera imana ukundisha uwiteka imana yawe umutima wawe wose icya kabiri hamwe n'ubwenge bwawe bwose ubwenge buvuzwe ni ubungubu bwo imana yaduhaye ubungubu bw'isi ubw'isi niba imana ugize amahirwe imana ikakwemerera kwiga ayo mahirwe ugize hari abandi batayagize hari abandi bageze primaire bagarukira muri CZM primaire hari abakomeje bagarukira CZM secondaire hari abandi bagize amahirwe gukomeza barangiza kaminuza bibikaho lisansi ntibarenza hari undi wakomeje agira na maitrise agira nubwo agira doctorat hari n'uwageze aho agira professeur kugeza aho ugira professeur ni ukuvuga ngo ayo ni amahirwe wagize
hari ubumenyi Imana yemeye kugira ubwo bwenge wahawe hari abandi batabugize Imana ishaka ko nabwo ubukundisha Uwiteka beka mu yandi magambo ubukoreshe mu byo ukora niba warize science niba ari philosophy beka sinzi domaine wize ariko byose ube warabyigiye kugira ngo bimenyekanishe Imana byubahishe Imana mu isi abantu burusho guhishurirwa kuko wagize ubwenge banini babugira icyo wize icyo ari cyo cyose faculty waba warahisemo yo kwiga ariko nayo uyikoreresherezemo Imana abantu bahishurirwemo Imana niba uri niba warize amategeko warize duruwa mu mategeko ufite ni unuca imanza nabwo ugaragazemo Imana niba Imana yaremeye ko wiga ayo mategeko ukajya muri Paris Roma ukajya mu nteko ishinga amategeko naho ugaragaze Imana mu byo wize Imana igaragare mu byo wize hamwe n'ubwenge bwawe bwose hari abantu biga imyigire yabo bize ikabatera ngo kuziruka Imana no kwanga Imana ikabatera no kwangisha abantu Imana no kwerekana ko nta mana ibaho cyane niyo tugiye kuba scientifique aba philosophe icyo gatatu yaravuze ngo uyikundishe n'ubugingo bwawe ubugingo akenshi bira yivuze ubugingo ushaka kuvuga amaraso ubwo ni bwo bugingo bw'umuntu kuko ubugingo bw'umuntu buva mu maraso amaraso yawe uyakoreshereza Imana bega mu yandi magambo hari ukuntu twajyaga tuvuga ngo jya gutanga amaraso ahana gutanga amaraso nagari kuguriya buryo bwa Croix Rouge ariko nabwo ni bwiza nyine ugiye ubukora kugira ngo ufashe abantu be gupfa none hari ugutanga amaraso ukora umurimo w'Imana koresha ayo maraso ukora umurimo w'Imana ukoresha imbaraga zawe mu murimo w'Imana icyanyuma yaravuze ngo hamwe n'imbaraga zacu zose hari abantu baryamye kwa muganga amaguru amanitse mu kirere amaboko amanitse bari muri bomboni abandi bari muri za sonde uwe ufite imbaraga zo kugenda ufite imbaraga zo gukora imbaraga zawe zose zikoreshereza Imana urirwa uryamye ntacyo bikubwiye umva hari abantu benshi bageze finali yo gupfa wikomeza guta umwanya w'ubusa igihe cyagenda kigaruka imbaraga ufite zikoresheza Imana kugira ngo Imana nayo izakwitura ibona ko imbaraga yawe zayikoreye umurimo wayo Imana ibaho umugisha turakomeje turi ku ijambo ryitwa ese gukunda Imana ni gute ni ukwitondera ijambo ryayo mfite amategeko yanjye akayitondera niwo nkunda kandi nkunda azakundwa na data nanjye nzamukunda mwiyere umuntu wese agomba guhora n'umwenda muri we w'urukundo mu gihe uzi ko hari uwo wanga ukaba uzi ko hari uwo udakunda n'umubona wihishe nko kujya wihisha ideni ry'abandi urimo cyangwa undi mwenda urimo umwishe ubwo uyu muntu sindamwishyura umwenda w'urukundo ntabwo mukunda reka mbanze mwishe kugeza ubwo nziyumvamo urukundo ruje mbone kumwiyere uko niko Imana ishaka ko duhorana umwenda w'urukundo muri twebwe ariko usanga abantu benshi bahura n'umwenda w'urwangano mu mitima yabo hari rwo rwiberamo urumva ni ikintu gikomeye none Pawulo aravuze ngo umuntu wese ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi reka aha ndinjira ku kigendanye n'urubyiruko ni ukuvuga ngo urukundo reka dusobanure muri ubu buryo bubiri kuko abantu benshi bakunda kwitiranya urukundo hari abantu bajya bagira ngo urukundo ni imirimo gusa hakaba n'abandi bagira ngo urukundo ni imbuto gusa niyo mpamvu hari abantu dufite bamaze kuyoba batesha agaciro ikintu cyitwa imirimo urukundo rwuzuzwa n'ibintu bingana kugira ngo rube rwuzuye rube rubaye urukundo rwuzuzwa n'ibintu bingana icya mbere ni imbuto icya kabiri ni imirimo urukundo rwuzuzwa n'ibintu bingana imbuto n'imirimo bivuge ngo ufite kimwe akaba ari cyo ukora urukundo ruba rutuzuye ufite imirimo gusa ukajya gufasha abantu bakene n'impfubyi ariko nta mbuto ntabwo urukundo rwuzuye kandi ufite imbuto gusa ukaba utazi gukora ngo ufashe abantu b'Imana bahuye n'ubuzima bugoye kandi ufite ubushobozi ukora indi mirimo myiza mu nzu y'Imana nabwo ntabwo urukundo ruba rwuzuye kubera iki ni ukuvuga ngo Yesu yabikoze ari bibi akiri mu isi agikomeza umurimo Yesu yari afite imbuto niwe muntu nyine wagaragaje gukiranuka kw'Imana Yesu baramututse ntiyabasubiza baramuvumye ntiyabatuka baramubambye ntiyabasabira ibihano baramukubise ntiyabarakarira Yesu nta muntu n'umwe yigeze abwira nabi mu isi ntawe yatonganyije ntawe yanze ntawe yavuze nabi ni ukuvuga ngo Yesu ikintu cyitwa imbuto yari azifite kuko bitubwira ko yari umuntu ijana ku ijana akaba n'Imana ijana ku ijana noneho urumva ko
yeze imbuto nta muntu numwe wigeze amubona ikibi. Icya kabiri ni imirimo. Yesu yakoraga imirimo myinshi, yazuye abapfuye, yakije abantu ibibembe, yagaburiye abari bashonje, yahumuye impumyi, abari bafite ubumuga bwo kutumva yakoze ku matwi barumva. Mbega yagiraga imirimo akanagira n'imbuto. Urukundo rwuzuzwa n'imirimo, urukundo rwuzuzwa n'imbuto. Ndaje mbaho urugero rwiza Bibiliya igaragaza mu by'ukuri byumvikana neza, ariko ndashaka kubanza kuza ahangaha. Pawulo aravuze ngo ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi. Umuntu ashobora kugira mugenzi we nabi mu buzihe nzira ni nyinshi. Narivuze ngo ndashaka kuvuga gato ku rubyiruko. Urubyiruko uzasanga abantu benshi barambagizanya muri iki gihe duhagazemo cy'iminsi y'imperuka, iminsi ya nyuma Yesu agarutse. Imirambagirize yabo bapfa kuba bamaze kwemeranya ku bantu, urukundo rukaza kuvamo ikintu cyitwa kuryamana. Akamusanga ni umusore akamusanga akatangira kumuteta akamubwira ngo n'ubundi wanyemereye kubana nanjye, n'ubundi rwose ushatse wagira icyo umarira wampa. Ubundi ntibamaze guca mu rukiko akamusanga ati n'ubundi yisigaye n'ugusezerana ariko muri leta wabaye uwanjye rwose ntugire icyo umbeshya. Reka mbwire wowe nkurikira nyiri umukobwa uri umusore, niba mukundana muri babiri umusore n'umukobwa, umusore akakubwira ngo mwamaze gusezerana mu rukiko cyangwa amaze kumwemerera kubana mwaranerekanye imbere y'itorero, akakubwira ngo n'ubundi wabaye uwanjye ndashaka ko turyamana, uzahita umubwira ngo uri umugome, uri umwicanyi, ntabwo nkunda. Kubera iki? Biravuga ngo ntitugasambane. Kwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 3:13 ni muzika imibiri yanyu rusengero rw'umwuka wera. Iyi mibiri yacu ni urusengero rw'umwuka wera, uwo dufite uri muri twebwe, kandi ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Ni ukuri dutuma imibiri yacu ihimbaza Imana. Noneho bihita tubwira ngo ntitukemere kuyiha ubusambanyi. Ntabwo biri twemera gusambana, bivuge ngo umuntu usambana azarimbuka. Byayishuti cya 21 umurongo wa 8, none uyu muntu ukubwiye ngo muryamane yakubwiye ko agukunda mwemeranye no kubana, kandi akubwiye ngo agukunda urukundo rukomeye, none arakubwiye ngo muryamane ngo uri sheri we umwemereje kubana. Uyu muntu ugiye guhura n'icyaha cy'ubusambanyi. Hari ubwo aragukunda umuntu ugiye gutuma urimbuka? Nose ko tutazi umunsi cyangwa igihe Yesu azaziramo, mugiye muryamanye ngo uramwereke urukundo kuko nawe yagukunze ngo muzabane. Yesu ayisaza uyu muntu ngo yagukundaga umuntu ukurimbuye. Yesu ntitubizi bivuga ngo ashobora kuzaza nimugoroba cyangwa ku manywa cyangwa mu gicuku cyangwa mu zicyo utambitse cyangwa mu nkoko. None se ugiye uri kuryamana nawe agahita agaruka, cyangwa se mugiye mubirangije n'ushaka kuba ugiye mubirangije Yesu agahita agaruka? Uyu muntu yaragukundaga umuntu utumye urimbuka. Bivuga ngo mu rukundo nta busambanyi bubamo. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi. Nicyo gituma urukundo ari rwo rusoza amategeko yose. Uyu muntu ugusabye ngo muryamane ntabwo agukunda, ahubwo ni umwicanyi, arakwanga, ni umugome. Niba akubwiye ngo n'ubundi uri uwanjye twasazanye mu rukiko cyangwa se twaciye imbere y'itorero barabizi, mubwire ngo ihangane tugeze igihe byemerwa n'itorero n'imiryango, hanyuma rwose ndi uwawe iteka ryose. Ariko ye kukurimbuza, kuko umuntu ukurimbuza ntabwo agukunda, arakubeshya. Urukundo rwe rwari rufite ikindi kintu rugendereye. Turi kwigisha urukundo rwitwa agape, urukundo Yesu yadukunze rutagira ikintu na kimwe rushingiraho, kuko urukundo ruri hano mu isi urwishe rufite ibintu rwubakiyeho. Hari urwubakiye ku miryango, hari urwubakiye ku kuba hari ikintu umuntu akurikiye ku wundi muntu. Kuko urukundo ruri mu buryo butatu: hari urukundo rwa famiye rw'abubatse ingo, hari urukundo rwo kuba hari icyo uteze ku muntu uko yaguha, hari n'urukundo rwitwa agape. Ubwo nanze kuvuga amazina yarwo kuko ntabwo ushaka kubyinjiramo cyane. Hari n'urukundo rwitwa agape, urukundo rutagira ikintu rushingiraho. Ariko Yesu yadukunze nta kintu twigeze tumuha, nta kiguzi, ntacyo. Urwo rukundo ni rwo ari gusaba abizera bose ko bagomba kugira. Ukwiye gukunda mugenzi wawe utagira ikintu kimwe umukurikireho. Twavuze ko urukundo rwuzuzwa n'ibintu bingahe? Rwuzuzwa n'ibintu bibiri: rwuzuzwa n'imirimo hamwe n'imbuto. Iyo tugiye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya 5:22, imbuto z'umwuka wera zivugwamo. Urubuto rwa gatanu ni imirimo, kandi twibuke ko izi mbuto
batubwe kandi imbuto z'umwuka wera. None muri za mbuto z'umwuka wera dusanzemo n'urubuto rw'imirimo. Kandi Bibiliya uko izigaragaza utazujuje zose ntabwo uzajya mu ijuru utazuzuza zose. Bivuze ngo uzire imbuto 9: urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka, kugwa neza, kwirinda. Izi mbuto zose uko ari 9, izi mbuto uko ari 9 kugira ngo uzajye mu ijuru ugomba kuzikurikiza. None urubuto rwa 5 batubwiye ko ari ukugira neza. Urubuto rwa 5 uvuga kugira neza, kandi twibukiranye ko n'ubundi muri za mbuto z'umwuka wera urukundo ni rwo rubanza. Urukundo rugaruka rwitwa imbuto, ariko ugasanga neza za mbuto ziragaruka zuzura mu rukundo, kuko batubwiye ko urubuto rwa mbere ni urukundo, icya kabiri ngo ibyishimo, 3 amahoro, 4 kwihangana, 5 kugira neza. Ijambo kugira ubwo ni imirimo. None za mbuto z'umwuka wera hajemo urubuto rw'imirimo. Bivuga ngo uri umukristo rero nta mirimo ugira nta bugingo uzabona. Niyo mpamvu tuvuze yuko ikintu cyitwa urukundo rwuzuzwa n'ibintu biri, rwuzuzwa n'imirimo hamwe n'ikintu cyitwa imbuto. Kuko iyo dusomye mu rwandiko rwanditswe na Yohana rwa mbere ibice 2 umurongo wa 9 n'uwa 10 na 11 haratubwira ngo uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se aracyari mu mwijima na bugingo. N'ubu umucyo ni Yesu, niwe mucyo w'isi, niko ubutumwa bwo kwanditswe na Matayo igice cya 5 umurongo wa 14 ukamanuka hasi, cyangwa se ubutumwa bwo kwanditswe na Yohana igice cya 8 umurongo wa 12 igihe mucyo w'isi. Yesu ni umucyo, natwe bamwize twahindutse umucyo. Muri Matayo niko bavuga ngo muri umucyo w'isi nitwebwe, ariko Yesu niwe mucyo w'isi. Ubutumwa bwo kwanditswe na Yohana cya 2 umurongo wa 1 ukugeza ku murongo wa 4 haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose ni wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira umwijima, ariko umwijima ntiwabimenya. None wajya ku murongo wa 11 na 12 haravuga ngo yari mu isi ndetse n'uwayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwe bose bakize izina rye yabaye ubushobozi bwo kubana b'Imana. Ariko ugiye ku murongo wa 10 agaragaza ko Yesu ari we mucyo w'isi. None Bibiliya iravuze ngo uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se. Ubwo ni uvuga ko ari umukristo, uvuga ko ari muri Kristo akaba yanga mwene se. Baratubwiye ngo aracyari mu mwijima na bugingo. N'ubu umwijima ni uwuhe? Umwijima ni Satani n'abadayimoni be. Bibiliya ivuze umwijima ishaka kuvuga Satani n'abadayimoni. Urwandiko Paulo yandikiye Abefeso igice cya 5 cyose uzasangamo Satani n'abadayimoni be kariwo aribo mwijima. None aravuze ngo uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se, aracyari mu mwijima na bugingo. N'ubu bivuga ngo uvuga ko ari umukristo, uvuga ko ari muri Kristo akaba yanga mwene se, aracyari muri Satani na bugingo. N'ubu nushaka umaze imyaka 30 uvuga ngo warizeye Yesu ariko ukaba wanga mwene so, ntabwo wigeze ugera muri Yesu, n'ubu uracyari muri Satani kugeza n'uyu munsi. None arangije avuga ngo ukunda mwene se aguma mu mucyo nta kigusha kiri muri we. Ubu ni muri rwa rwandiko rwa Yohana nyine rwa mbere ibice 2 umurongo wa 11 n'uwo twatugeze ko twahereye ku murongo wa 9. Ubwo ni umurongo wa 10 tuvuze. None wa 11 yaravuze ngo uwanga mwene se ari mu mwijima, kandi agendera mu mwijima ntaza aho ajya kuko umwijima wamuhumye. Reka amagambo tusubiremo neza. Haravuze ngo uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se, aracyari mu mwijima na bugingo. N'ubu ukunda mwene se aguma mu mucyo nta kigusha kiri muri we, naho uwanga mwene se, uwo ni umurongo wa 11, naho uwanga mwene se ari mu mwijima kandi agendera mu mwijima ntaza aho ajya kuko umwijima wamuhumye. Uwanga mwene se ari muri Satani kandi agendera muri Satani ntaza aho ajya kuko Satani yamuhumye. Uwo ni umuntu wese wanga mwene se. Umuntu wese uzi ko yanga umuntu mugenzi we aracyari muri Satani. Nashaka abavu, nushaka kubuvuga ubutumwa, nushaka kubuyobora itorero, nushaka kuburirimba, nushaka gusenga iminsi 100, nushaka ububwiriza uhagaze mu kirere, nushaka ubuhanura, igihe cyose udakunda mwene so uracyari muri Satani mu myaka umaze yose. Ahubwo uzacunga neza n'ubuhanuzi uhanura ko atari Satani ubuguha. Satani nawe arahanura, ni nawe muhanuzi wa mbere, kuko azi ubuzima bwacu, ubuzima uba marabuzi n'ubwangira buzi. Gusa Satani yayoberwa ko wabwiriwe cyangwa waburaye. Satani se yayoberwa umwenda wambayemo imbere? Satani se yayoberwa ko waraye wigaragura mu buriri bitewe n'ubuzima bukugoye? Ubwo si nuhura n'umuhanuzi wa Satani akaguhanurira uzavangiwe n'Imana ivuze? Satani azi ubuzima bwacu, icyo atamenya ni ibitekerezo byawe.
ariko ibintu byose byamaze gusohoka mu kanwa kawe n'ibiri kugaragara ku mubiri byose arabizi. Icyo rero sigitangaza kuzabona umuntu akubwira ngo ngombonye nguva hanaha ngujya hanaha. Sigitangaza kuzabona umuntu akubwira ngo ngejo ngo uri imodoka ngujya mu mutara cyangwa ngujya ngo ngujya mu gihugu kiniki. Ibyo Satani arabizi aho uri hose abahari. Satani ni umwuka ukorera mu kirere niko birivuga. Ni imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Akorera hose ibyubamo byose arabizi. Rero ubuhanuzi ntacyo buvuze, ikigize icyo kivuze gikomeye ni urukundo. Urukundo ni ikintu gikomeye. Beneda, dushaka kuvuga ku rukundo kuko isi yose ikeneye ikintu cyitwa urukundo. Ikintu kibuze mu isi, kibuze mu miryango y'abantu mu isi, ibi byose mubona, izi ntambara, aya makuba, ibi byose, ubwicanyi buri mu isi, ubu bugome buri mu isi, ibi byitwa navuga ngo ni ubwikunde bwo kugira ngo ubutunzi bwose bwo mu isi bo bufitwe n'abantu batarenga 50, ubutunzi bw'isi yose bufitwe n'abantu batarenga 50, ni ubwikunde, ni ubusambo, nta rukundo. Kandi twabonye ko Imana ikozwe iri muri matsiyeri yitwa urukundo. None ngo umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana, ubwo natwe tugomba kuba urukundo. Rero niba utagira urukundo ntabwo uri mu ishusho y'Imana, uri mu ya Satani, ntabwo uri mu ishusho y'Imana. Imana dusaba ko tugira urukundo. Urukundo rurakenewe mu isi, ni nacyo Yesu cyamuzanye mu isi. Nuko urumva ukuntu Yohana avuze, uvuga ko ari mu mucyo akanga mwene se, aracyari mu mwijima na bugingo n'ubu. Reka ngiye mbivuge muri ubu buryo, uvuga ko ari muri Yesu akanga mwene se, aracyari muri Satani na bugingo n'ubu. Ukunda mwene se aguma muri Yesu, nta kigusha kiba muri we. Naho uwanga mwene se ari muri Satani kandi agendera muri Satani, ntaza aho ajya kuko Satani yamuhumye amaso y'umutima. Ni amaso y'umutima turimo turavuga. Yibwira ko ari kujya mu ijuru, kumbi byararangiye, hasi n'ibyarimo. Abantu mu isi gusa hari abantu bagira insangano, bafite amoko yayandi yabarenze. Tushaka kuvuga ku muntu n'Imana, turebe ni gute umuntu asaba gukunda mugenzi we. Nta muntu ukwiriye kwambura mugenzi w'ubuzima, kuko uri umuntu nanjye nkaba umuntu. Uko nzapfa nawe uzapfa, nubwo napfa mbere yawe nihuse ukamvanaho, ariko nawe nyuma uzapfa uzansanga. Ni ukuvuga ngo inzira ncamo nawe niyo uzacamo, ibyo ndya nawe nibyo urya, aho uzashyingurwa niho nanjye nzashyingurwa. Unyishe rero uranyihutishe, ariko nawe uzansanga amaherezo. Niyo mpamvu umuntu wese agomba kubaha undi muntu mugenzi, kuko twese turi bamwe, ntaburuta undi, tukemerana, tugakundana. Mana ibahe umugisha bene data. Turacyakomeza ijambo ry'Imana. Uri Satani wahumye abantu, imitima y'abantu, aho abahuma amaso abereka ko hari icyo bari cyo hejuru y'abandi bantu. Twese turabana Imana yaremye, turi bamwe imbere y'Imana.